abatanzi nitwa Matayo Tamahizi Mugozi nagira umugisha n'Imana mudamu numwe n'abana barindwi mfite umwuzukuru umwuzukuru wanje atangiye gukambakamba umuriro waratse abasore murangama murangiza 35 kamutarashaka tu sinzi j'enfite 46 none mfite umwuzukuru dore ukundi ugira umujene ndi smart mu mutwe n'ibindi byose igihe cyose uzagira ibibazo ukumva ko kugihamagaye abantu ntibakujeho vuba ariko hari umugabo uzuhamagara muri ako kanya agahitaza nta wundi ni uwo nguwo mu bushizi bw'amanga bwanyu nimukomeza kubukoreramo isi zaguta ariko ntugate Yesu uzumuhamagara mu ijoro akaza ukamuhamagara bene wanyu bagutaye akaza jewe naramuhamagaye maze gupfusha umugore wa mbere ngo arangize bampeze inka 10 na zitatu kandi abazimpaye barahari harimo imisengo harimo ibigondo harimo na zagashu harimo na za rukara reka kubwira amakuru ibisubizo byawe ndi biri kure gusa nturi mu gukora n'ubushizi bw'amanga umva igitangaza nakoze ubukwano mu mujyi wa Kigali dore pare wanje nguye uyavuka kuri muriza vuka muri bagobo twahuriye agasirimba umudamu witwa Sifa w'umugogwe diziwita yaragiye mu bitaro abadokiteri baramubwira ngo tuzabyara ahura ari igisenyi akora hariya kuri duwani wambutse grande barriere aza acuruza amata mukore na pibilisite Sifa aha gutya uzoza uhasha ntukaze ugenda n'inyota zuge n'umuteza imbere yitwa Sifa acuruza amata ejo bundi narambutse mvuye kuri goma nari maze ivumweru bibiri yamabwira ngaka kajerekani guteretse imbere umwe numara wenyine winanirwe akanambwa ibishimana dizemera
Shahaguruka, no Mazan, no Mazan, Mudish, stand up. Avant toi, we call it. Who come your machine? Who are him here? Matendo ya mitume
mlango 4 hadi 13 na 14 reka dusome mizina rya Yesu haravuga ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana niyo topic niyo aha babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana kandi bamenye ko arabaswa batigishijwe baratangara maze bibuka ko babanaga na Yesu kandi babonye uwo muntu wakijijwe ahagararanye nabo baburicho babasubisa komeze oye wakomeza ahano ariho ahara makuru yose naho ngaho icya namukiriza abantu ubabwire ngo umuco wiri wirinde gutakaza ubushizi bwawe chambere nakugiwesha oya chakabiri nibambaziwe ichagata akishabu ivuki yurikira yakibiwe ichambere mana nakugiwesha oya chakabiri ishambo rya mbere babona ubushize bwana number 1 number 2 bamenya ko ari abaswa batagiye ku ishuri number 3 ngo baze kurenguza neza babona ko bagendanye na Yesu number 4 barebe ku ruhande rwabo babona uwo bahagararanye ni umutipe wari umaze 40 aba ku rusengero yararumaze ifaranga ariko yakize ibindi kiri aho ngaho bari mu kukubona bakakubona mwiki nyuma yo kukubona bareba muri pase yawe bakabona warise cyangwa itwise wabanjije mu mwuka cyangwa nduwubamo urasha urimo cyangwa wabivuye cyagata iyo bakoze meditation baza basanga hari uwo wagendanye nawe n'umuntu cyangwa ni musehe chaka nyuma y'ico hari ikintu cy'ikimenyetso kigaragara bakwigiraho bakavuga ngo impact zingaruka z'uyu muntu dore ibyo yakoze tumuhamagare agiricho yaduwa natwe ejo tuzitwa abantu icyambere nakusubesha tega amatwi ndumva nitondo uyu munsi icagata ijambo uri kurikira imyaka Hallelujah! Hallelujah! Tangaza neno. Ili ndubina vya pete. Na wonye representa hayani. Ichambere. Nuko ya giru umugisha. Asangwa na Yesu mukazi. Abandu bazaga usanga mukazi. Tiba giricho bakubwiye. Ariko nubu umunyamahirwe Yesu akagusanga mu kazi ntazaza adafite ijambo azakubwira umaze iminsi uhura n'abantu bakagusanga iwawe bakagusanga no mu kazi ayo bakubwiye ta impact nziza yakoze ariko ndasenze muri iki gitondo Yesu agusanga ahuri agira icyo akubwira hindukira n'umuntu umubwire ngo Yesu nagusanga ahuri Agachuko guhinduka namba Agugaragara we Ijambo rya kabiri rya Petero
yigeze ati bikoresho namukiriza mugenzi wa mubwire ngo se ibikoresho uracyabifite cyangwa urabitaye tagye ukubuzira ibikoresho tanurugo buzira ibikoresho tabakomeye buzira ibikoresho umuntu uzagenda udafite ibikoresho uzagera muri parking y'akazi yawe na office y'akazi niba kubaza ibikoresho uzareba imirari kandi wanyu ntayumva naje kugumura abantu mbabwira ngo tugasiga ibikoresho namukiriza umuntu ngo umubwire ngo ukomeze ibikoresho Dawudi baramutaye mu ishyamba ariko ngo arangiza aravuga ngo nubwo natawe nkibagirana ariko sinzi ibikoresho isi zaguta ariko ntugate ibikoresho ngiye gutanga haleluya ririmbi iki ryo jambo kandi ririmo gutunze bukomeye nimuzamure ibiganza haleluya haleluya imana ibaza Mose iramubaza Mose unani yango niyaje kwita mu butayu biba byaramugoye kandi imana ibaramwihorera abatipe ba misiri bakabishyira ari ariko iramubaza ngo birashoboka ko wibagiye igikoresho ariko reka ngo kubita agashi chi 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 kamo yanjawe koko bimake chi kamo hey ya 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 chi chi kamo kukasi chi kamo yanjawe koko bimake gamuke
harubundi buhanuzi ushaka ngo imana ndi hanuye urashaka ikindi ongera umunda mukirize umubwira ngo ibikoresho biracyaharira iyo yaturinze yaturinda iyo iri baso umugambi wayo ihore Shimeshi cyane. Ntivugo za Petero igihe cyose uyu muntu yabuze igisubizo mucakora agira imvugo za faiblesse. Ariko ugusanga ntagira côté faible agira côté fort. Uva mu itangiriro ukagera no mwiheze. Ndasenze muri iki gitondo ntiwite ku bantu baguha amagambo ya faible wite ku bantu baguha amagambo ya fort. Umuntu agira kategori zibiri for faible nubwo wogira faible uzirinde kuyigaragaza mu bantu aho uzagera hose kuko ufite uri igikoresho ukagira n'ibikoresho uzagaragaze for nico gitume iyo bambaye agatuti nza nkora ngo umuntu utazongera gukora no nishake ni ndarengaragurika mu gitana mvuze induru ariko nindangiza ijuru rimbwira ngo matandu uzapfa vuba uzara guma mu bushize bwama atara naraye nkesheje ijoro nimekesha usi izo ni mvugo z'abantu kuri level yo hasi now
uya lufite kapasite yo he ijo naraye ukesheshe ijo ngaruka ndimbako mbako ahura namuse ndatangaje muri iki gitondo umaze imisura nabantu imana iguhuza n'umuntu Mama,
utegereje ahantu wanze kugenda ukomeje kwicara niyo mpamvu utaragera ku gisubizo aramubwira ngo mama genda icyo wasabaga cyose uragiha naje ndatangaje kugera kwawe hano mu isoko ibohora muri iki gitondo icyo warukeneye ijuru nirikigu naraye kasasa iso naraye kasasa iso aramubwira ngo musaye ingiya kandi usurusundura apana ibu ibu Hallelujah, when you yo muri iki gitondo twoyizana twese hano ngo tuyikusanye yo kuzura imodoka mama na mama na Kandi mukwizera tangira uhamagara
ntiwarufite inzu ugiye guhamagara ati yewe uza amakuru ya musore we miliyoni ubase warumaze imisi ugenda n'amaguru ugiye guhamagara imodoka neza nawe uyikate bakate nawe ukate bakate nawe ukate bagira gutya nawe ugire gutya gira utya mwihaye akanyabugabo ibaze basingirize murebe ukuntu umuyagorora ndahanuye icyo utarabona Imana ikiguhe muri iki gitondo basanga Yesu Yesu yamamubwira ngo ikurikira Yesu nagukore igitangaza reka kubwira haba n'umuntu waguhaye inka akaguheza inka akakubwira ati ngwino usange kuri kwa lana tuzo uzuvuga ngo ye mu minota mike ndaye sikanswe Yesu umuntu uguhamagara yaguhaye akazi warangiza aza kubwira ati ngwino nyamuneka duhure hari amakuru ushaka ko tuganira uza umubwira ngo muze boss ubwo ati boss ndaje akanya gatuda boss hari uruta ba boss yamutumye ngo nimukorane ubushizi bwama ibyo agiye kubaha isindi yabibaha yarabimpaye Matayo mvuka mu bivumu mu bibogobo muri sidiki abo twiganye naba dokteri abandi naba lisansi muri soge bambona ngo udafite agaciro ariko muri kinyesha naje ndabafashe Petero akurikira Yesu mwarangije kumukurikira nimuve ibindi bintu bitatu Petero yakoze nimuheze Imana icyo haleluya ngo bazamuke ku musozi niwe wa mbere wasamukanyisho uzi ko umuntu azayinjira mu nzu muri fakirita akayivuga kandi atayirangirijemo yama yigira injeniye abwira Yesu ngo tugiye kubaka dore tutagenga vibande bitatu Yesu aravuga ati kiri tagadasha kuwigiza umu injeniyari kanza ari jewe uza wubaka imitima nkubaka n'ubwenge none ubu nyine Yesu aravuga ati ni mbese uyu muntu uburenganzira akaba injeniyari uyu munsi wa none ndabadawe reka nkubwire iyo uri professeur n'ubwo umunyeshuri yoza max ugomba kumukataho senke kugera ngo atakwirata uri umushumba w'itorero waheze umuntu agatuti hano akayobora irya mbere irya gatatu irya kane ntagushimire manura umuntu hasi kandi munsi ridashe yahereye mu ishuru Yesu aramubwira ngo peti hawutajenga yarabonye Eliya abona na Mose abona na Yesu bose arabango ndabubakira yari umuhanga aravuga ngo Yakobo araryamana na Eliya naje ndaryamana na Mose Yohana kuko ari wowe bari ku gituza cya Yesu araryamana na Mose umunyabwenge wese asapfuka ibintu bigira impact Danese kandi uyu munsi nitonze n'abayumvaye impangeze kure ariko nitonze kandi nashimye kuko bihajumvikana nimuheze Imana isubire haleluya umunsi wa kabiri Petero nimuzamure ibiganza nimuvuge ngo haleluya nimwongere ngo haleluya umunsi wa kabiri Yesu ngo ayagane Yohana ntiyabivuga na Marko ntiyabivuga Petero yamumubwira ngo nimba utari umudayimoni vuga ijambo rimwe ku buzima bwanjye nitube impamba inkomezi vuga ijambo rimwe vuga ijambo rimwe ku buzima bwacu nitube impamba inkomezi Yesu abasetsi vuga ijambo rimwe ngwagenda kumaze kapasite yiwe yo kwizera reka mbabwira abantu bazuba ngo Petero ngo kwizera kwaragabanutse ngahe habe n'ikiziba uzuga iti nyabarongo ndi woyikandagira nyabarongo woyikandagira mu ruhurura hano imvura izigwa umuntu wese ava muri mfatabana ngo batagwa muri ruhurura
Amerika giri imbaraga Petero ngo agere impamvu z'impamvu Petero yagerageje yashatse kubwira Yesu nubundi aho mvuye ni wowe hanku nahandi ni ufite basi wadia ndacyari dawu muyandi magambo komeza uvuge naje mbeho umuntu nakurusha amafaranga igara frere wawe ariko ni umurusha imana nimugere muri timuzamuye nimugere muri uko muzamuye wazamuye wese imana ikuzamure murundi rwe Petero kubara kuko yamenye ko Yesu ari we gisubizo Petero aravuga ngo hapa sina maneno mengine Yesu unisaidie igihe cyose uzagira ibibazo ukumva ko kugihamagaye abantu abantu ndi bakujeho vuba ariko hari umugabo uzuhamagara muri ako kanya agahitaza nta wundi ni uwo nguwo mu bushizi bw'amanga bwanyu nimukomeza kubukoreramo isi zaguta ariko ndugate Yesu uzumuhamagara mu ijoro akaza ukamuhamagara bene wanyu bagutaye akaza jewe naramuhamagaye maze gupfusha umugore wa mbere barangize bampeze inki 10 na zitatu kandi abazimpaye barahari harimo imisengo harimo ibigondo harimo na zagashu harimo na zaruka reka kugira makuru ibisubizo byawe ndibiri kure gusa nturi mu gukora no bushizi bw'amanga umva igitangaza nakoze ubukwano mu mujyi wa Kigali dore pare wanje nguye Uya vuka kuri muriza vuka muri bogobo twahuriye agasirimba Hallelujah.
nabanza vuga abantu bose bangirie neza nawe nungirira neza nzakuvuga nugirira abandi neza bazakuvuga nimugera mucyo komera imana mashe hallelujah agasiri basha Zigira discipline itarabaho zamaze manuka arambwira ngo ngahe mpamagaye kado ndamubwira kado ngwino ijuru rikoze kucuma cyane igisirimba sha Nibirai agenda no kuri bushe
Imana iheza abana bawe gusohoka hanze. Tangalasa badukubita gutya Imana yamimbwira ngo si uzabyara umuhungu gusaza azamena ibintu umunzu ikimenyetso kiwe azafite ikibibi hano kwitako ikindi mu mugongo ikindi kukuboko ugende yitwa Ed afite diza ari mukubu wa mbere mu ishuri ubu yabyaye uwa kabiri nabi Imana yavuze ndamukiriza mwene wanyu aho ngaho umubwire ngo ijuru riri hano tangira gusingira ibisha wakirikana shiramo igisirimba sha Ujane na system tu sigari nyuma Uganda ndayigira kandi El Teleman Mobile Man Han ndayigira Congo ndayifi Tanzania iraha Nairobi M-Pesa ndayifi iyo vuse ngo muri M-Pesa urayifite nzayitanyigo wavuge y'u Rwanda kayigusingiriza ndamukiriza mugenzi wo mubwire ngo zamuka imana iguheze tutarufite subiza musha
Thank you.